turi kumwe n'abayobozi batandukanye, umuyobozi w'urubyiruko mu karere ka Kamonyi, twagira ngo mutangire mutwibwira, mutubwire muri make iyo club y'urubyiruko mu karere ka Kamonyi iteye ite, yatangiye ite, yavutse ite, twagira ngo mutwibwire. Murakoze, nitwa Muvunanyiko Valens, umuhuzabikorwa w'ihuriro ry'amashyirahamwe yo kurwanya ruswa mu karere ka Kamonyi. Twatangiye turi association y'urubyiruko yitwa Association Umuntu Kamonyi wishyize hamwe mu buryo bwo gukora ibikorwa byo kuzamura impano z'urubyiruko, ari naho havukiye rero Anti Corruption Club. Ni club yo kurwanya ruswa yatangiye yitwa Urungano Kamonyi, ariko iza kugenda ikura yagura imiryango, ku buryo twatangiye mu kwezi kwa kabiri 2016, 2017, ariko uyu munsi tumaze kugira club zigera kuri 12 mu karere kose. Dukora rero ibikorwa byo kurwanya ruswa n'akarengane, tukaba turi kumwe n'abafatanyabikorwa badufasha, ariho urwego rw'umuvunyi ndetse na Transparency International Rwanda, badufasha mu bintu bijyanye n'amahugurwa ndetse no kwigisha n'abandi bantu, kuko niyo dukeneye ko baza kudufasha ntabwo badutererana. Tugira rero n'uburyo bwo kwakira abaturage, tukabafasha kuba twabahuza n'urwego rw'umuvunyi kugira ngo rubakemurire ibibazo, ndetse n'ubujyanama bundi bujyanye n'ibibazo baba bafite, cyane ko urwego rw'umuvunyi rushinzwe gukemura ibibazo by'abaturage barenganye. Tugira rero uburyo bwo kubahuza nabo, twabakira tukabashyiriraho, tukaboherereza ibibazo byabo ku ma email, kugira ngo abatabashije kugera ku rwego rw'umuvunyi tukafata ibibazo byabo tukabishyira ku ma email tukabidepozayo, ku buryo bagenda babona ibisubizo. Nubwo nta bikoresho byinshi dufite, harateguwe ko bajya batanga amasiberi cafe. Ubwo rero wenda igihe nikigera natwe bazaduha siberi cafe, ariko nubwo ntayo dufite ntabwo bitubuza gufasha abaturage kuba bageza ibibazo byabo ku rwego rw'umuvunyi, ndetse no kubahuza na Transparency mu rwego rw'ubujyanama. Hanyuma ikindi dukora ku buryo bwo gutanga amakuru ndetse n'ubukangurambaga, tukora ubukangurambaga hirya no hino, haba mu murenge wa Gacurabwenge, cyangwa se cyane ko muri Gacurabwenge ariho dukorera, ariho dufite icyicaro. Tugira n'uburyo bwo kugera mu yindi mirenge tugatanga ubutumwa, haba mu migoroba y'ababyeyi, mu miganda, igihe habaye ibyo bikorwa rusange tukaba twatanga ubutumwa. Ubwo rero ibyo ni ibintu bidufasha, kandi dutekereza ko ndetse n'uburyo tubibona tumaze kugira uruhare runini mu kugira ngo abaturage bamenye serivisi zabo, ndetse mu rwego rwo kwirinda ruswa no gutanga amakuru kuri ruswa. Ibyo ngibyo bamaze kubimenya, kuko na nimero bahamagaraho inyinshi zose twagiye tuzibabwira, haba ku nimero y'urwego rw'umuvunyi yo guhamagara 199 cyangwa se 1990 mu kohereza ubutumwa, ndetse na Transparency, izo nimero zaho abaturage barazizi, 2641, cyane ko iyo banayoherezaho ubutumwa bakanihamagara. Ibyo byose abaturage bamaze kubimenya, ndetse n'inshingano z'ibyo bigo byose bamaze kubimenya n'uburyo bahura nabyo. Hanyuma ikindi, ntabwo dukora ubukangurambaga gusa, ntabwo twakwicara ngo dukore ubukangurambaga, bidusaba amafaranga n'ubushobozi. Twashyizeho gahunda yo kwiteza imbere, ku buryo twakoze uruganda ruciriritse rutoya rwo gukora ama envelope ndetse n'imitako, muraza kubibona. Ntekereza ko ibyo ni ibintu byiza twakoze kugira ngo twivane mu bwigunge, tutazajya duterana gusa buri gihe dukeneye ubufasha bwo hirya no hino, cyane cyane ku bijyanye n'amafaranga. Ubwo rero twagerageje gukora uruganda rutoya kugira ngo twishakemo ubushobozi. Ku bijyanye rero n'ibikorwa tumaze kugeraho, twahawe ishimwe n'urwego rw'umuvunyi. Umwaka ushize mu cyumweru cyo kurwanya ruswa twafashe umwanya wa 3 mu bantu bakoze neza mu bikorwa byo gukumira no kurwanya ruswa, ndetse twahawe n'icyemezo cy'ishimwe. Ibyo rero byaduteye imbaraga zo gukora ibikorwa bikomeye, kugira ngo ubu naho tugeze ntabwo dukorera ibihembo. Bataduhemba, baduhemba ni sawa, ariko batanaduhembye twakoze ibikorwa tugomba gukora, bidutera ishema, tukumva ko turimo kubaka igihugu cyacu. Ubutumwa rero nagenera urubyiruko,
hari urubyiruko rwumva ko rutagomba kuba mu makarabu cyane ko baba bakeneye inyungu za hafi. Urubyiruko naruha ubutumwa bwo kwisanga mu bandi, rugafatanya n'abandi kugira ngo bakore ibikorwa. Akenshi bumva ko ibikorwa byo kurwanya ruswa bitareba urubyiruko, ahubwo bireba leta, bikareba n'abandi bantu bakuze, ariko mu by'ukuri urubyiruko usanga akenshi ruswa ari twebwe ireba. Hanyuma rero niyo mpamvu twahisemo kuyirwanya tukiri batoya, kugira ngo igihugu cyacu cy'ejo hazaza kizaba ari igihugu cyiza kizira ruswa n'akarengane. Uyu munsi turashima icyemezo ndetse itegeko rishyashya ryasohotse muri uku kwezi kwa munani, twararyishimiye cyane. Niyo mpamvu turisubiramo kenshi, risobanura ko umuntu wakiriye ruswa ndetse n'uyitanze ariko agamije gutanga amakuru kuri ruswa, icyo gihe agakurikiranwa. Icyo ni ikintu twishimiye kandi twizera ko kizatanga umusaruro. Tukaba dushimira n'inzego zidufatira ibyemezo ko zigenda zitekereza ibintu byiza cyane cyane bidufitiye umumaro. Murakoze cyane. Murakoze namwe.